Uyu munsi tugiye kwiga la croche. Croche ni iyi ngiyi nanditse mu ibara ritukura. Kugira ngo umenye croche agaciro kayo, tugiye kwiga icyo bita agaciro k'amanota cyangwa se la valeur de note. Kugira ngo rero umenye agaciro ka croche, mbere na mbere bisaba kuba uzi branche, agaciro ka branche. Ni ukuvuga ngo branche imwe ibamo noire ebyiri. Iyo utera mesure ya kabiri kuri kane, utera tan tan, ukaba urangije branche. Ugatera tan, ukaba uteye noire, wazamura tan, ukaba uzamuye indi noire. Ariko kuri croche ho uvuga noire, croche ebyiri, ukavuga kandi nanone izindi croche ebyiri uzamuka. Ubwo noneho dusigaje kwiga double croche cyangwa se shami nyabubiri mu Kinyarwanda niko bayita.